I have fixed my mind on another time, on another time. And here I mean to stand until God gives me more light. And that is today, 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 until He comes. I have fixed my mind on another time, on another time. I have said my course on the narrow way, on the narrow way. For I know the time is close at hand, for which I watch and pray. And that is today, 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 until He comes. I have set my course on the narrow way, on the narrow way. Even so, Lord, come quickly. This is my fervent prayer. For I've caught a glimpse of glory, and I'm longing to be there. Thank you.
When shall the Son of Man appear? The Son of Man appear. Even so, Lord, come quickly. This is my fervent prayer. For I've caught a glimpse of glory, and I'm longing to be there. For I've caught a glimpse of glory, and I'm longing to be there. I have fixed my mind on another time, on another. Hello. Hello. Turakumva neza Maurice. Mana ni nziza. Ibihe byose. Kandi ibihe byose. Mana ni nziza niyo kamere yayo. Reka none tunezezwe no gushima Imana yabaye nyina twe muri iki cyumweru gitambutse cy'imirimo. Ikaduha amagara mazima n'abari barwaye ikabasha kuborohereza ndetse n'ubu bakabacyumva bafite impamvu zo gushima izina ryayo nirihabwa icyubahiro. Reka kandi twongere dushime Imana iyo yaremye umuntu yamara kumurema ikabona neza yuko akwiye kugira imiruho n'imihati mu minsi itandatu, ariko ku munsi wa karindwi akongera akicara kugira ngo yongere yumva atuje mu by'umwuka no mu by'umubiri. Reka dushimire Imana ko yabonye ko ari ngombwa kugira ngo tujye tugira igihe cyo kongera kumva dushubijwemo imbaraga mu by'umwuka n'umubiri. Izina ryayo rihabwa icyubahiro. Nejejwe no kwakira umuntu wese uri kuri iyi platifomu, aho tugiye kugira amateraniro muri uyu mugoroba dushima Imana. Ndagira ngo umuntu wese yiyumvemo ikaze, yaba ari umwizera wo muri Yasayi wa Nyarugenge ndetse n'undi wese waba uteranira ahandi, ariko akaba yashimye ko duterana muri iki kigoroba, yumve yisanzuye rwose. Kandi turamwakiriye mu izina rya Yesu. Imana imuhe umugisha. Iki kigoroba rero kandi reka tunezezwe no kwakira Pastor Mugabe w'Imana. Yashimye ko iyi weekend yose tugiye kumara tuganira ku magambo meza yongera kudusubizamo imbaraga. Nawe ndamwakiriye rwose. Imana imuhe umugisha kandi tumuhaye ikaze muri Yasayi wa Nyarugenge, yumve yisanze. Kubera ko rero igihe cyaducitse tudatinze, umuntu waba ari hafi ashoboye buri ndirimbo yatuyoborera indirimbo ya 90, tukaba ariyo dutangiza isabato.
ubundi izindi gahunda zigakomeza. Reka nanjye nezezwe no kubifuriza isabato nziza aho turi hatandukanye. Nitwa Thomas Niyitegeka, ari tugiye gufatanya muri ino ndirimbo ya 90 iminsi itandatu ishize. E minsita da tishize. Reka dusenge. Tugushimiye Imana yacu, tugushimiye uburinzi n'imbabazi ihora utugirira, atari kubwo ari ikiguzi twatanze, ahubwo kubw'ubuntu bwawe n'urukundo dukunda izina ryawe rihimbazwe. Tukweretse ibibi twaba twarakoze muri iyi minsi itandatu ishize, ndetse no mu myaka yose tumaze kuri iyi si, kugira ngo utubabarire Mwami, maze ubwo tugeze mu munsi wera natwe utweze Mwami nk'uko uyu munsi wera, ndetse natwe uduhe umugisha, maze tunezezwe no kubana nawe mu munsi. Kandi ibyiza tugeneye ari byo ugiye kunyuza mu mugaragu wawe Mugabe, ndetse n'ibyo tuzabona muri uyu munsi wose turagusabye kugira ngo bibe ari byo, kugira ngo imitima yose ireherezwe kuri wowe, maze ubwo ugiye kuzaza tuzishimire kubana nawe. Ibyo tugusabye mu izina rya Yesu, amen. Reka dusuhuze buri wese uri kumwe kuri uyu mwanya. Yesu ashimwe. Reka nsabe niba munyumva bari kuri video bisa nk'abampepera, menye kumwumva. Murakoze cyane. Murakoze nk'uko tugize amahirwe twese tugahurira ahangaha kuri uru rubuga, navuga ngo nkoranyambaga. Reka dushimire Imana yacu itwongereye amahirwe yo kuba tukiri bazima. Hari benshi tugenda twumva hirya no hino bagenda bava mu mubiri, ndetse turi no mu bihe bigoye, ariko twebwe Imana yatwongereye amahirwe yo kuba tukiri bazima. Izina ryawe rihimbazwe.
ndifuza kugira ngo nanone nifurize isabato nziza buri wese kuri ku rubuga yaba ari hafi yaba ari kure yaba ari mu Rwanda cyangwa se hano hanze y'igihugu cyacu tumwifuriza kugira isabato nziza nkuko bamaze kubivuga uyoboye gahunda dufite amahirwe yuko tugiye kubana mu byigisho bigera kuri bitatu navuga ngo ni weekend yose turatangira umunsi dutangira ni isabato tuzakomeza bukeye muri gahunda yo kuramya ku isabato ku manywa kandi turateganya ko dufashijwe n'Imana n'ubundi tuzakomeza ku isabato ikigoroba dusoza ariko tuzasoza insanganyamatsiko yacu dufite ubungu ndagira ngo rero kugira ngo bize kugenda neza wenda ntabwo nzi niba ari ko ngende kubyumva ariko kugira chat tuze kuzigabanya kiretse wenda igihe haba habaye ikibazo ahubwo wenda tube twabasha gufatanya mu ijambo ry'Imana bize kutworohera kugira ngo wenda tubashe kugendana twese turi mu murongo umwe ari byaza kuba byiza ni icyifuzo nibira ko cyaza kudufasha twese murakoze cyane rero nkuko bamaze kunyakira tujye kuganira ku nsanganyamatsiko imwe tuzagumana muri weekend yose insanganyamatsiko ngiye n'ubundi kwerekana kuri screen uko ibyigisho hari ibyo tuzagenda tufatanya bikaba bigaragara n'ubundi kugira ngo rero sabe twese tujye turushaho gufatanya birashoboka ko hari amasomo amwe tuzagenda tugaragaza andi ntagaragare ariko icy'ingenzi ni uko turushaho gufatanya mu ijambo ry'Imana nibwira yuko ngira ngo ikigisho murakibona mwese nibwira ko cyamaze kubageraho kuyigaragaza kuko itwibutsa ko ibyo tugiye kuganira bishingiye ku ijambo ry'Imana ariko insanganyamatsiko yacu yo tugiye kuzaganiraho yo ishingiye n'ubundi mu bice bitandukanye bya Bibiliya kandi abafite ubutumire nk'uko mwabonye umurongo urubuga n'abari kuri YouTube mwese reka mbabwire yuko insanganyamatsiko dukoresha uyu mugoroba tuzakoresha ndetse n'ejo cyangwa se bukeye bitewe n'uko abivuga ivuga ngo kubaho imibereho yo gukiranukira Imana ariko yubakiye gutsindishirizwa nayo iyo umugoroba nayise umugabane wa mbere kuko tuzakomeza mu migabane ibiri izakurikiraho byumvikana ko tutazahindura teme izagumya kuri imwe ariko yose izaba ari ingiri bivuze ngo uyu mugoroba icyo tugiye kuganiraho ni umugabane wa mbere uri bwibande cyane kuguha icyerekezo iyi nsanganyamatsiko cyane ko nibwira ko irimo amagambo yoroheje kandi buri wese abasha kumva ndetse akaba yabasha no kuba yayisobanukirwa kubaho imibereho yo gukiranukira Imana ariko yubakiye gutsindishizwa nayo iriya yo turi buze kwigarukaho Imana n'ubundi niyo turi kugenda tuganiraho reka rero nishimire n'ubundi kubaha ikaze ariko mbere yuko dusenga mbanze wenda ngaruke kuri uyu mutwe w'insanganyamatsiko yacu nibwira yuko abantu benshi badukurikiye n'abantu basobanukiwe ku rwego rwo hejuru hari icyo tubona hariya nakwita inzu iyo tuvuze ijambo kubaka birumvikana ko hitazamo inzu cyangwa se n'inyubako yindi ntabwo bake inzu gusa bubaka n'izindi nyubako zitandukanye ariko nge ndifuza gukoresha ijambo inzu aha rero navuga ko insanganyamatsiko yacu irimo amagambo y'ingenzi nifuza guruho gatoya kubaho imibereho twese impamvu tubasha guhura hano tukaganira twigana ijambo ry'Imana nuko turi bazima nuko buri wese yifuza kubaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko kubaho iyo mibereho ishobora gutandukana imibereho twese dushobora kubaho ariko imibereho igatandukana aha rero imibereho nifuza ko anga tuzaganiraho nuko imibereho ariko yo gukiranukira Imana abakristo twese twemera ko ari b'Imana ariko n'abandi batari abakristo ariko bemera Imana aha rero nuko imibereho yo gukiranukira Imana ariko iyo mibereho yo gukiranukira Imana mu kwisesengura nanone tukareba uburyo yaba yubakiye gutsindishirizwa n'Imana ubwayo gutsindishirizwa n'iyo Mana ndibwira ko uko tugenda tuganira ku nsanganyamatsiko yaba uyu mugoroba yaba ndetse no mu byigisho bizakurikiraho tuzamenya impamvu insanganyamatsiko ariyo yatoranijwe
kandi ikaba yatoranijwe gutya. Nyemerera rero nubwo uwayoboye gahunda yaramaze gusenga kongere duce bugufi twiragize Imana yacu. Uwiteka mwami Imana yacu, turagushimye nanone kuko uri Imana isoko y'ubuzima bwacu no kubaho, uri Imana itwitaho buri munsi ku manywa na nijoro, uri Imana itwongeye amahirwe kugira ngo duhurire kuri uru rubuga tuganire ku ijambo ryawe uhabwe icyubahiro. Tugusabye umugisha wawe kandi tugusabye kuyoborwa nawe kugira ngo ari jyewe uvuga ari n'abanteze amatwi twese tujeho guhazwa ubuntu bwawe kandi tubone imigisha iguturutseho. Ku iherezo tuzahabwe ingurano z'ubwami bwawe ko tubyatse twizeye mu izina rya Kristo. Amen. Reka noneho dukomeze insanganyamatsiko yacu, nibwira yuko nari maze kubivuga. Insanganyamatsiko yacu ni ukubaho imibereho yo gukiranukira Imana ariko yubakiye ku gutsindishirizwa n'iyo Mana. Nk'uko nari ndimo mbivuga, inyubako y'ubuzima bw'umuntu ahangaha twakoresheje inyubako isanzwe ngira ngo ahanagije gufata mu buryo bworoshye, urabona igisenge, urabona igihimba cy'inzu, ariko burya inzu kububatsi nibwira yuko ahangaha uhitamo byumba cyane, yaba babyize, yaba atuye mu nzu, yaba ndetse n'abakora mu bindi bisanzwe, ntabwo bisaba ubuhanga buhambaye kugira ngo umuntu abyumve. Inagiranyije aya magambo ari mu mweru gutsindishizwa n'Imana nka fondasiyo y'inzu. Tumaze iminsi twumva hirya no hino ibiza bitandukanye, tukumva imyuzure, tukumva imvura nyinshi ndetse n'ibindi bitari bimwe. Ndetse wakurikiye kuri televiziyo ukumva umuntu aravuze ati dore inzu yanjye ari ahangaha yaragiye, cyangwa se dore yasenyutse n'ibindi. Burya itandukaniro ry'inyubako iyo ari yo yose n'indi rishingira byanze bikunze ku myubakire yayo. Birumvikana nituvuga imyubakire hashobora kuzamo ibikoresho, ariko inyubako cyane cyane nk'inzu, abahanga benshi bavuga ko fondasiyo ari kimwe mu bintu bikomeye cyane bibasha kugira uruhare mu gukomera kw'inzu. Njya mbibona no mu nzu ndetse abantu bubaka za etaje, ujya ubona yuko ari abantu bubaka bakavuga bati biratandukanira ku maferabeto bari bushyiremo, biri butandukanire ku nkingi bari bushyiremo n'ibindi bitandukanye. Aha rero ni ikigisho cyacu tuganiramo kirashingira kuri iki cyitwa urufatiro. Ahangaha iyi fondasiyo, iyi nyubako yubakiweho, ariko inyubako tuvuga ngani iki, ni ya mibereho yacu ya buri munsi yo gukiranukira Imana. Tukazibandara rero cyane kuri ijambo ryitwa gutsindishizwa n'Imana ubwayo, kuko ni ijambo rifite icyo risobanuye byinshi mu Bukristo. Reka twibukiranye yuko imibereho y'umuntu wese n'ubuzima bwa buri muntu ishingiye ku nkingi enye kandi z'ingenzi. Inkingi ya mbere y'ubuzima bw'umuntu ishingiye ku mpagarike ye, icyo nakwita aspect physique cyangwa physical aspect. Ni ukuvuga ngo ni ibigaragara inyuma, ni ibice bigize umubiri w'umuntu, ni umutwe, ni igihimba, ni amaguru n'amaboko, ni uburyo tugaragara, niyo myambaro. Ni ibyo ngibyo bitugaragaraho inyuma umuntu areba, nubwo bitaba ngombwa ko yinjiramo imbere we bamenya ibiri mu bitekerezo by'umuntu, aho twita mu mutima. Ariko impagarike y'umuntu ni ikintu kigize umuntu wese uriho, kandi ni ikintu cy'ingenzi, ni imwe mu nkingi enye z'ingenzi zigize ubuzima bw'umuntu wese. Inkingi ya kabiri y'ubuzima bw'umuntu ni imibanire y'abantu n'abandi. Burya umuntu wese yaremewe kubana n'abandi, nta muntu waremwe ngo abeho nk'ikirwa. Ukenera kubana n'uwo mwashakanye, ukenera kubana n'abana bawe, ukenera kubana n'ababyeyi niba ubafite, ukenera kubana n'abavandimwe, abaturanyi, abo musengana, abo mukorana, abo muhura mu nzira. Icyo ngicyo twita aspect social cyangwa social aspect. Ni ukuvuga ngo ni imibanire y'abantu n'abandi, umuntu wese ahava akagera yabishaka atabishaka, inkingi nayo ibikenewe mu buzima bwa muntu. Noneho icya gatatu ni ubuzima bwo mu mutwe. Nabyise ubuzima bwo mu mutwe, ariko nicyo kijyanye n'imitekerereze ya muntu, ariko binarenze gutekereza, bijyanye uburyo umuntu afata mu mutwe, uburyo umuntu yibuka, uburyo umuntu yibagirwa. Tuvuga urugero, niba uyu nguyu uri kuri tekinike urimo uduhuza, akemerera umuntu kuvuga, akabuza undi kuvuga, akagira uwaha ijambo, akagira ibyo avuga, ibi byose burya nubwo abakoresha ikoranabuhanga, agakoresha ibice bigize umubiri by'inyuma, ariko afite n'ibitekerezo bimubwira ngo haravaho iki, harakurikiraho iki ngiki. Iyo ni inkingi ya gatatu, ni ikintu cy'ingenzi cyane mu buzima bwa muntu. Birumvikana hari n'inkingi abantu badakunda kuvugaho cyane, cyane nk'umuryango mpuzamahanga wita ku buzima OMS, nakunda kuvuga kuri inkingi ya kane yitwa iby'iyobokamana. Ariko icyagaragaye ni uko inkingi y'iyobokamana nayo burya iba mu muntu kandi ihora ikenewe. Umuntu burya yaba yemera Imana cyangwa atayemera, burya hari umugabane byanze bikunze muri we
ugendanye nibyo bakamana wenda rikaba byaba byiza cyangwa se ibibe byiza bikaba byatunganira imana cyane bitunganira icyo nshaka kuvuga hangaha nago ari gutinda cyane kuri izi aspect enye abo icyo nshaka gutinda hangaha nuko haba ubwo gukiranuka k'umuntu gushobora gushingira kuri imwe muri izi nkingi mu gihe nyamara uri busange yuko imibereho yo kubaha imana gukiranukira imana ntabwo yashingira ku kintu kimwe muri hangaha utuvuge yuko byuzuye uvuga urugero rworoshye hari igihe umuntu avuga ati jyewe nkurikije uko abantu bandeba uko abantu babivuga uko abantu babitekereza ndabona ndi mwiza cyangwa se ndabona ndi mubi bitewe na society bitewe se n'ubutunzi bitewe n'uko mbyibwira amarangamutima yanjye ibyo byose birumvikana bigira uruhare kuko watekereza ibintu ibi rero bigira ingaruka cyane kuri ya mitekereze y'umuntu bigatuma noneho ya mibereho yawe ubayeho gukiranuka itawakira noneho gutsindishizwa n'Imana cyangwa ku buryo Imana ubwayo yo yakabibonye ahubwo ikabishobora gusingira kuri wowe ubwawe urabibona hariya hasi cyangwa se gashingira ku muryango mugari uhere ku muryango wawe cyangwa se umuryango w'abantu cyangwa se nanone ikaba yashingira ku bijyanye n'uko ugaragara uko abantu bakubona muri rusange cyangwa se uko n'isi ubwayo ikubona cyangwa se nawe ubyiyumvamo insanganyamatsiko yacu yo kubaho imibereho gukiranukira Imana ariko yubakiye ku gutsinishizwa n'Imana wenda cyangwa se ku buryo Imana ibyemeramo ndifuza ko dusa nk'abayagura ariko dutekereza cyane yuko tumeze nk'aho dufite abantu batuzengurutse buri wese agira umwanya adushyiramo ndetse natwe ubwacu hari igihe tugira umwanya twishyiramo urugero rworoshye hari igihe umuntu ubwe areba imitekerereze ye imikorere ye imyitwarire yagize ubuzima bayemo akavuga ati jyewe ndabona ntakwiye gukomeza kubaho niye kwiyahura mu rugero mfashe rwa hano ntabwo abiyahura gusa ari abantu batigeze bajya mu rusengero hanabiyahura mu by'ukuri bajyaga no mu rusengero ibyo nabyo bijya bigaragara icyo ni kimwe natanga urugero urugero rwa kabiri nuko noneho ushobora no kuba utaniyahuye ariko mu buzima bwawe ukajya mu bwihere ukaba n'imibereho iri mu ngorane iri mu kaga iri mu gahinda gakomeye iri mu guhangayika ibyo byose bikagenderwa ku buzima bwawe yaba ubw'uyu munsi yaba ndetse no mu buzima bw'ahazaza niyo mpamvu rero ari ingenzi cyane kuzirikana ko yuko dutekereza iki kitwa gukiranukira Imana n'imibereho tubayeho burya bifitanye isano cyane n'ubasha kutubwira ngo tumeze dutya ese iyo mibereho yo gukiranuka ninde wemeza ko ari yo gukiranuka ese ni jye ubwanjye ese na umuryango wanjye ese na banzengurutse ese ni Imana ibyo rero nibyo nifuza ko tuganiraho muri weekend mu magambo yacu nyemerera wowe turi kumwe aho wabuherereye hose mu rwego rwawe mu cyubaro cyawe tubanze dufate iri somo ryo mu byayishuwe igice cya kane umurongo wa cyenda kugira kwa 11 ni isomo abantu bazi ari benshi ndetse bamwe bakunda iri somo hari impamvu rishobora kutwereka ituma mu gukiranukira Imana bigomba gushingira ku gutsindishirizwa n'Imana ubwayo mu byeshuwe igice cya kane umurongo wa cyenda kugeza ku wa 11 haravuga ngo iyibyo bizima bihaye yicara kuri ya ntebe ihora witeka ryose icyubahiro no guhimbazwa n'ishimwe b'abakuru 24 bikubita imbere yicara kuri iyo ntebe bakaramya ihora witeka ryose bakajugunya amakamba yabo imbere y'iyo ntebe bavuga bati mwami wacu mana yacu ukwiriye guhabwa icyubahiro no guhimbazwa n'ubutware koko kuko ari wowe waremye byose igituma biriho kandi cyatumye biremwa nuko wabishatse navuga ngo aya magambo ni amagambo akomeye cyane aya magambo afite ubutumwa bwimbitse y'ubwayo abanditsi batandukanye bashobora kwandikaho ibitabo n'ibitabo buri nteruro cyangwa buri gice cy'interuro ahangaha ushobora kugisesengura ukawacyandikaho ibitabo ndetse hanabagiye babikora aha rero reka tugaruke noneho kucyitwa itandukaniro navuga ngo ry'Imana n'ibindi bintu cyangwa se n'abandi bantu bituma umuntu yabasha gutsindishizwa n'Imana cyangwa se akabatsindishwa n'ibindi bintu ariko noneho impamvu nahisemo yuko ibwo ukiranukira Imana iyo mibereho ubayeho ikwiye gushingira ku kuba Imana ari gutsindishiriza hari impamvu ibitera nshingiye kuri amasomo impamvu ya mbere nuko tugeranyije ahangaha uruhande rw'Imana tukagiranya n'abantu ndetse n'ibintu navuze n'ibintu kuko hari igihe umuntu ubwe ashobora no gutsindishirizwa n'ikitari abantu
ahubwo gatsindishizwa n'ibintu urugero rworoshye njye uyu mwanya nshobora kuvuga ngo ndatsindishirizwa n'amashuri yanjye ndatsindishirizwa n'umwanya w'ubuyobozi ndatsindishirizwa n'amafaranga ndatsindishirizwa n'ubundi butunzi icyo genderekana yuko bishobora kuba ibintu nyibababana ariko noneho reka duse nk'abagereranya ngira ngo nabikireho rimwe ani imbere kugira ngo tubashe kwihuta icya mbere impamvu imana ariyo ikwiriye kudutsindishiriza nuko imana ni imana ihoraho iki ngiki ni biranga imana nibwira yuko abantu benshi babizi imana ni imana ihoraho muri rasomo twabonye mu byayishuwe hiyerekana yuko imana ihoraho ihoraho ndetse iteka ryose ntabwo ari ugoraho gusa ahubwo ari iteka ryose ibyayishuwe kandi umurongo wa cyenda nyamara abantu bo cyangwa ibintu bo ntabwo bahoraho turamigiye gitoya turahinduka uyu munsi nge ndiho ariko nzi neza yuko ejo nzapfa cyangwa se mu gihe kiri imbere nzi neza yuko ibintu mbasha kugira uyu munsi ejo bishobora guhinduka bishobora kuba bitakiriho ndetse n'inzu twubaka zirasenyuka n'ibindi bintu tubasha gukora birarangira ndetse ibindi bigata agaciro icya kabiri imana izi byose ntabwo amasomo yose nabashije kuyashyiraho ariko si uko adahari imana izi byose hariya ngo tuzi ko imana ni eternel imana ihoraho imana izi byose ni ukuvuga ngo ni omniscient imana nta kintu na kimwe itamenya imana izi biri ku mugaragaro izi n'ibiri mu mwijima wenda ushatse isomo ushobora gusoma iriya zaburi 139 were ku murongo wa mbere ukasoma iriya zaburi 139 ukayirangiza yerekana neza ko imana izi byose ndetse izi n'ibitarabaho imana izi ibyabayeho izi biriho izi n'ibizabaho ni ukuvuga rero ngo iyi mana izi byose itandukanye cyane n'abantu bamenya ibintu bikeya itandukanye n'ibintu bimenya ibintu bikeya impamvu bw'ibintu hari ibintu bishobora kugira ibyo bimenya uyu munsi ikoranabuhanga aho rigeze hari ibintu bigira icyo bimenya uyu munsi za robots zigira ibyo zimenya bitewe n'ibyo bazishyizemo ndetse n'ubundi bwenge ntabwo icyo ngicyo wenda aricyo kiganiro si cyo nshaka gutindaho imana rero izi byose birumvikana ko mpere ku mana ibasha kugutsindishiriza niba ihoraho biroroshye cyane ko itakwibeshya mu gihe cyashize ngo yibeshye mu gihe cya none cyangwa yibeshye no mu gihe cyazaza imana ntishobora kwibeshya ngo uvuge ngo uri buyibeshye uvuge uti genda ibuze ahangaha ngira uko nyiyereka cyangwa se imbere y'abantu ariko abantu uburyo ushobora kubabeshya kuko abantu bashobora kumenya ibyo uvuga bakamenya ibyo ukora inyuma ariko ntibashobora kumenya ibyo utekereza mu mutima wawe nta muntu wabasha kumenya ibyo utekereza ndetse mu gitabo cy'intambara ikomeye ko bavuga yuko ku cyisho cy'igenzura cy'isuzuma rubanza umugabo ashobora guhisha umugore we bashakanye imyaka myinshi ibanga runaka n'umugore niko bishobora kugenda abana bashobora kubihisha ababyeyi ababyeyi bashobora kugira ibyo bahisha abana umuntu mushobora kuba inshuti magara ukagira ibyo umuhisha bikatuma akwibeshyaho rimwe na rimwe akaba yakubara ko ufite ikibazo nyamara atari cyo ufite cyangwa se akakubara ko ufite igisubizo nyamara atari cyo ufite akaba yakubara ko uri umuntu mwiza mu gihe utari mwiza cyangwa se akaba yakubara ko uri umuntu mubi mu gihe uri umuntu mwiza birashoboka ko umuntu aribeshya imana rero ntiyibeshya kuko izi byose n'imana izi byose izi byo ku mugaragaro izi n'ibihishwe izi bya vuba izi n'ibya kera izi byabaye izi n'ibizaba nanone imana ntabwo ari ukuvuga ngo irabizi gusa ahubwo imana ibera hose icyarimwe ifite ubushobozi bwo kubera hose icyarimwe ubu twebwe kugira ngo tubashe guhura biradusaba yuko icyo tubanza gukora ni uku kuduhuza haba ari kuri Zoom no ku zindi mbuga zakoreshwa uburyo bw'ikoranabuhanga ugahuza abantu hirya no hino ariko biragoye kugira ngo uvuge ngo urahuza abantu bose hari ibyo ugeraho ukagabanya uyu mwanya ushobora kumbona ubu ngubu ariko biragoye kugira ngo ubone icyo ibirenge byanjye byabiri gukora bishobora kubona izina ryawe nkabona igice cy'umubiri wawe ariko ntabwo namenya ibyo uri mukora imana rero ibera hose icyarimwe ahangaha ndi irahari aho uri irahari mu mahanga iriyo mu burayi iriyo mu ijuru iriyo ntiyibeshya ntabwo bisaba yuko iri bugira abantu bajya kuba abagenza cyaha batandukanye kugira ngo iyi mana ibashe noneho kugucira cyangwa kugutsindishiriza niba uri gutsinda cyangwa kugutsindisha niba uri gutsinda ikindi imana ntihinduka abantu bo burya barahinduka urugero rworoshye hari igihe umuntu ashobora kuba yarasanzwe ari umucamanza mwiza cyangwa se ari umuntu mwiza ariko bitewe n'ibimubayeho agahinduka haba ari mu buryo bw'ubuzima bwe haba ari ndetse mu buryo bw'ibyo abandi bamukoreye agahinduka ariko imana yo ntabwo ihinduka umuntu arahinduka uwo ari we wese hari igihe umuntu ahindukana n'ibihe hari igihe umuntu ahindukana
n'ahantu ari umuntu ahindukana nibyo ahuye nabyo ibyo yize ibyo asomye ndetse n'ibindi ariko imana yo ntabwo ihindurwa n'ibihe ntabwo ihindurwa tuvuga uyu munsi wa none turi mu gihe cya covid 19 aho hari ibintu byinshi byahindutse hari n'abantu umwe bahinduka ngira ngo iyo abantu bagena intwari haba mu gihugu cyacu ndetse n'ahandi henshi ku isi baravuga bati ni ukwitonda kuko umuntu uyu munsi ashobora gukora iby'ubutwari ejo agahinduka agakora iby'ubugwari imana yo ntabwo ifite guhinduka nta n'igicu cyo guhinduka bibiliya irabivuga ikindi imana ishobora byose hari igihe umuntu ashobora kugira intege nkeya wenda bitewe n'uko wenda uri umuyobozi wakaba ari umuyoborwa cyangwa bitewe n'uko ari umukene wakaba ari umukire umuntu we agashobora kugucira urubanza cyangwa akagira ibyo akuvugaho ibyo agukorera bitewe n'uko hari ubushobozi adafite ibyo bigatuma umuntu yagira uko akwiyereka yagira umwanzuro afata bitewe n'uko hari ubushobozi adafite urugero rworoshye iyo ukurikira itangazamakuru kuvuga ko ku isi hari ibihugu bimwe usanga ubucamanza butigenga umuntu akaba kuko hari ubushobozi adafite akaba yategekwa kugira ibyo akora nyamara atari ko yabibonaga imana rero yo ishobora byose imana ni urukundo noneho hari n'igihe umuntu noneho amarangamutima y'ibimubaho amarangamutima y'urwango amarangamutima y'intege nke amarangamutima y'umubabaro ashobora gutuma n'ubundi ashobora kugira ibyo akora byiza cyangwa bibi amarangamutima y'urwango cyangwa se urukundo burya abantu dushobora gukunda rimwe na rimwe dushobora no guhinduka dushobora no kudakunda dushobora no kuba babi birashoboka bijya bibaho icy'ingenzi tugomba kuzirikana ni uko imana ifite n'ibindi byinshi biyiha ubudahangarwa biyiha ububasha butuma igihe imana igutsindishirije ubutsinze kandi igihe imana igaragaje kuri gutsindwa ubutsinzwe bituma itagishwa impaka iyo rero tuvuze yuko umuntu akwiye kubaho imibereho yo gukiranukira imana ariko kukaba kubakiye ku gutsindishirizwa n'iyo mana birerekeza ku bintu bibiri tuzagarukaho cyane bwa mbere birerekeza ku mana y'ubwayo ibasha kugushyira mu mwanya uyu nguyu bitewe n'ubutware bwayo no gukiranuka kwayo n'ubuhangange bwayo bikaba bibaye byo ariko bwa kabiri birashingira nanone no ku buryo imana y'ubwayo izi ibintu kandi iyo mana ikaba ariyo ibasha kuguha n'ubwo bushobozi kuko ubushobozi bw'abantu bwo bushobora kuba kwireshya cyangwa se akabaho kwiyoberanya nabyo birashoboka reka mubwire wowe muvandimwe turi rwanda ku ijambo ry'imana muri matayo igice cya 7 24 kujya ku 27 hari amagambo dusanga mu ijambo ry'imana tuzagaruka iri somo tuzagaruka kenshi avuga ngo nuko umuntu wese wumva ayo magambo yanjye akayakomeza azaba nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare imvura iragwa imvura iratemba umuyaga urahuha byose byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa kuko yari ishinzwe ku rutare kandi umuntu wese wumva ayo magambo yanjye ntayakomeze azaba nk'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi imvura iratemba umuyaga urahuha byose byikubita kuri iyo nzu iragwa kandi kugwa kwayo kwabaye kunini reka mubwire wowe turi kuganira yuko aya magambo yo muri Matayo ngira ngo arongera ajyane nanone na nyubako yacu nakubwiraga icyo ari kutubwira aha ngaha aratwereka yuko mu by'ukuri umuntu wumva amagambo y'Imana ayo magambo y'Imana akayasobanukirwa akayakomeza cyangwa se agakora icyo aya magambo y'Imana amubwira ameze nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare uyu munyabwenge wubatse inzu ku rutare nubwo imvura yagwa imivu igatemba imiyaga igahuha byose bibasha kwikubita kuri iyo nzu ariko iyo nzu ntagishobora kuba kuko yubatse ku rutare ariko niba amagambo y'Imana ubasha kuyumva ukayasobanukirwa ariko ntukore ibyayo uragereranywa n'umuntu w'umupfapfa cyangwa se umuntu udafite ubwenge buhagije ubasha kubaka inzu ye ariko akayubaka ahantu idafite urufatiro ruhagije ibyo rero biteza ingorane ikomeye kuko ingorane ibasha guteza ni uko ya nzu nihura n'ibigerageza igahura n'ibiza ya nzu izatinda reka rero mubwire yuko ibi biratuma tugaruka noneho kuri impamvu tuvuga rwa rufatiro uvuze imibereho yo gukiranukira imana abantu benshi babasha kubivuga mu buryo bwombi ariko harimo no kubaho iyo mibereho si ukuyimenya gusa harimo no kubaho iyo mibereho niho kumva aya magambo y'imana ukayakomeza kubaho imibereho yo gukiranukira imana ariko iyo mibereho yo gukiranukira imana igashingira ikubakira kugutsindishizwa n'iyo mana ubwayo
Imana ubwayo igahamya yuko iyo mibereho yawe ari imibereho yo gukiranukira Imana ko kandi Imana ubwayo ikaba ariyo iba urufatiro niyo soko y'imbaraga yo kubaho iyo mibereho iki rero ni ikintu kingenzi cyane ko dukomeza kukiganira kandi tukagenda tukitaho tuzasho kugera tugisesema mu gitabo cyitwa abahirwa nibande ni gitabo gitoya turagifite ngira ngo hano ari cyo bite cy'ikinyarwanda ariko hari n'ibi hari by'icyongereza icyo bita the blessings from the amount the mount ni mu cyongereza blessings from the amount of the mount ni gitabo kiri mu cyongereza cyangwa thoughts from the mount ni gitabo tudafite cyose mu kinyarwanda ariko ari amagambo makeya dufite cyane ko ku basomyi abiriya iki ni gitabo turi kwiga muri ibi bihe cyaravuzwe ngo kamera y'umuntu ntabwo igira umucyo barimo bavuga ku magambo Yesu yavuze ku kibwirizwa cyo ku musozi barimo bavuga kuri cya kibwirizwa cyo ku musozi w'umugisha hanyuma muri icyo gitabo kuri page ya 38 baravuga bati kamera y'umuntu ntabwo igira umucyo cyangwa se mani magambo kamera y'umuntu ntabwo igira ibyo gukiranwa tutari muri Kristo twamera nk'urutambi rw'itara ruzimye ndetse twamera nk'ukwezi kudahanganye n'izuba nta mucyo namuke dushobora kumurikishiriza isi ariko iyo duhindukiriye izuba ryo gukiranuka tugashyikirana na Kristo umutima wose wuzurwamo n'umucyo urabagirana uturuka ku Mana iyo turi kumwe nayo ngira ngo hari urabona ko ari amagambo amwe nagiye nshyira mu ibara ritukura n'ubururu aya ni amagambo abasha kukwereka nanone amagambo naciye umurongo cyane afitanye isoni kisho cyacu niba kamera y'umuntu muri yo itagira umucyo kandi niko biri tuzabibona kandi turamutse tutari muri Kristo tukaba twamera nk'urutambi rw'itara ariko ruzimye ndetse tukamera nk'ukwezi kudahanganye n'izuba ahanga ukwezi bavuga ni ukwezi ko mu kirere ngira ngo tuzi neza yuko iyo bigeze ninjoro ukwezi kugiye kumurika ntabwo ukwezi ubwako kumurika nta mucyo kugira ahubwo umucyo kuvana ku zuba niko natwe igihe cyose tudafite Kristo tudashobora kubona umucyo namuke wo kumurikishiriza isi bitewe n'uko muri twebwe kamera yacu itagira umucyo ahubwo umucyo tuvana kuri Kristo niyo mpamvu iyo duhindukiriye zuba ryo gukiranuka tugashyikirana na Kristo umutima wose wuzurwamo n'umucyo urabagirana uturuka ku Mana iyo turi kumwe n'iyo Mana aya ni amagambo y'ingenzi cyane kubw'ibyo rero reka tugaruke noneho mu Baroma abantu muri uko kumenya yuko bakeneye Kristo bakamenya yuko ari we zuba ryo gukiranuka kandi ari we ushobora kuba imbaraga yo kubaho imero yo gukiranuka nanone hari n'ingorane hari ishyaka bagira ariko bakaba bashobora no kugwa mu zindi ngorane mu rwandiko intumwa Pawulo yandikiye Abanyaroma mu gice cya 10 uhere ku murongo wa 2 ukageza ku murongo wa 4 hari amagambo tubona ahangaha Pawulo yanditse avuga ku bise yaravuga ati ndabahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge kuko ubwo bari batazi gukiranuka kw'Imana uko ariko bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo ubwabo bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana ubwo Kristo ari we amategeko asohoraho kandi ni we uhesha umwizera wese gukiranuka aya magambo ni amagambo ushobora kuba warasomye inshuro nyinshi ushobora kuba warayabwirije ariko ni n'amagambo y'ingenzi cyane ukwiye kuzirikana kandi uyasesengwe wabona mu byinshi umuntu afite ishyaka ry'Imana ariko iri shyaka rifite ikibazo cy'uko ritari kuva mu bwenge ni gute umuntu ashobora kugira ishyaka ry'Imana ariko iryo shyaka ntirivuye mu bwenge kandi uyu muntu mu by'ukuri arashaka gukiranukira Imana ariko kubera yuko atabisobanukiwe icyo yakoze ni iki agerageza kwihangira gukiranuka kwe ubwe ibyo bigatuma noneho asuzugura gukiranuka kw'Imana kubera iki kuko Kristo niwe amategeko asohoraho kandi niwe uyesha uwizera wese gukiranuka mu yandi magambo wowe turi kuganira zirikana yuko ibyanditswe byera iki ijambo ry'Imana riri kuvuga ngaha nuko udashobora gukiranukira Imana utabiheshejwe na Kristo kandi uyu Kristo niwe yaba amategeko yaba no gukiranuka niwe bisohoreramo birashoboka yuko rero ushobora kugira ishyaka ry'Imana ariko iri shyaka rikaba ritava mu bwenge iyo rero ni ingorane ikomeye kandi abisirayeli benshi bariguyemo n'uyu munsi wa none hari umugabane w'abantu runaka bari kugwa muri uyu mutego
none ni gute umuntu akeneye kwa imibereho y'ubukiraro kirimana ariko akaba agomba kwirinda kugwa mu mutego wo kwihangira gukiranuka kwe ubwe kuko nabikora byashyaka rye nubundi biraba bitavuye mu bwenge kandi ni bwa bwenge nubundi bwo kumenya imana buri kuvugwa nga ntabwo bwenge buri kuvugwa ari ubwenge bw'amashuri ningenzi cyane yuko rero ijambo ry'imana turyitaho kuko na Yesu ubwe yavuze muri Yohana gice cya 8 umurongo wa 33 akavuga ati namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba abantu Yohana 8:32 aya magambo rero ningenzi cyane kumenya ko niba Kristo ari uhesha uwizera wese gukiranuka ni ngombwa yuko ibindi bisobanuka niba dukeneye gukiranukira imana niba dukeneye kuba imibereho ihesha imana icyo turi mu isi kandi tukaba imibereho irimo ibyiringiro byo kuzabara n'imana by'iteka ryose reka mubwire yuko yugarutse mu Baroma igice cya 5 ndetse urwari ku Baroma hafi ya rwose rubigarukaho ariko nahisemo iyi 30 tuzagarukaho mu Baroma 5:12 ugasimbuka hera ku 18:19 hari amagambo 12 kuko bimeze bityo nkuko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe urupfu rukazanwa n'ibyaha ni ku rupfu rugera ku bantu bose kuko bose bakoze ibyaha 18 nuko rero ubwo igicumuro cy'umuntu umwe cyatekwa abantu bose bakirwa hiteka ni nako icyo gukiranuka cyakozwe n'umuntu umwe cyahesheje abantu bose gutsindishirizwa bahabugiye kandi nkuko kutumvira imana k'umuntu umwe kwatekwa benshi baba abanyabyaha niko no kuyumvira kumwe kuzatera kwa benshi baba bakiranutse ahangaha harimo amagambo abiri tuzagarukaho mu kigisho cyo kumanywa kuri isabato abantu bose ndetse n'abantu benshi bija gutsindishirizwa tuzabigarukaho cyane kuko igihe tudasobanukiwe neza iyi mirongo dushobora kwisanga twaguye mu mutego wo kugira ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge ni ngombwa cyane yuko rero ibyanditswe byera bisobanuka kandi tukagira icyo tubasha kumva kubw'ibyo hari ibibazo hano bikurikira tujye kuganiraho kandi tugomba gusubiza dukoresheje ibyanditswe byera niba twifuza kugira ishyaka riva mu bwenge kandi tukagira ishyaka ry'Imana kuko uru rubuga ni urubuga tuganaho ibyanditswe byera ni urubuga tuganaho ijambo ry'Imana bityo rero hari ibibazo tugomba gusubiza Imana idufashije ibidushoboje mbere yuko tuzasoza ibicuro bitatu byo kugaruka ku ijambo ry'Imana ikibazo cya mbere ni iki ngiki gutsindishirizwa bisobanura iki ikibazo cya kabiri bari abantu bose mu kigiriki muri bibiliya tuzagaruka amagambo tuzakoresha muri bibiliya bisobanura impamvu yabyo bita pandas anthropos abantu bose ndetse n'abantu benshi mu kigiriki bivuga hoi poroi mu Baroma 5:12 kugera 21 mbese basobanuye iki mu murongo w'icyaha no gutsindishirizwa kuko kugira ngo ubehe imibereho gukiranuka ni ngombwa ngo ubanze umenye ikibazo cya muntu ikibazo cy'icyaha umenye n'igisubizo ariko gutsindishirizwa ngo tumaze kubibona icya gatatu ese abantu batsindishirizwa bate kandi hasabye iki ni kubwa imirimo ni kubwa kwizera ni kubwa imirimo no kwizera cyangwa ni kubwa ikindi kintu runaka iki ni ikibazo cy'ingenzi cyane nibwira yuko dukwiye kuganiraho nk'abakristo nk'abagenzi bajya mu ijuru kandi nk'abantu bifuza kuba imibereho gukiranuka ariko yemerwa n'Imana Imana ubwe ikadutsindishiriza ikibazo gikurikiye ni bande bagerwaho nuko gutsindishiriza ese ni abantu bose ese ni abantu benshi ese ni abantu bamwe na bamwe ibyo nabyo tugomba kubiganiraho muri insanganyamatsiko yacu ikibazo gikurikiye ingaruka z'uko gutsindishizwa mu mibereho y'uwatsindishijwe zo nizi hari gutsindishirizwa hari ibisabwa ngo umuntu atsindishirizwe ariko singaruka nizi iki ni ikibazo cy'ingenzi cyane tugomba kuzirikana ariko iki ni ikibazo abantu bakunda kwibaza muri imibereho yacu ya gikristo n'ubugeni bwo imibereho gukiranukira imana ese ni ibihe bihamye by'uko umuntu yatsindishirijwe iki nacyo abantu usanga tutakivugaho rumwe ntabwo nje gusubiza ibibazo byose abantu batavugaho rumwe ariko ndifuza ko mu ijambo ry'Imana tuganira nk'abakeneye kuba imibereho ikiranukira imana ni ngombwa yuko nanone tubasha kuganira kuri ibibazo ese byaba bitwara igihe kingana iki kugira ngo umuntu atsindishirizwe ikibazo giheruka kirimo ibibazo bibiri kirabaza kiti ese no muri ibi bihe bya COVID-19 ibi bihe isi yose yugarijwe na coronavirus ese koko gutsindishizwa no gukiranukira imana
biracyafite agaciro niba bigafite ni mu buhe buryo niba bitikigafite ni mu buhe buryo ibi bibazo navuga ngo nibyo bizayobora ikigisho cyacu ibyigisho byacu mu bice byabyo kandi tukagira ku musozo dushoborwe n'Imana tubonye iki byanditswe byera bibivugaho mbere ko tuza gusoza nyemera ngubwire yuko kugira ngo ibazo tubashe kubiganiraho kuko biri mu ijambo ry'Imana n'ibyanditswe byera haramwe mu mahame y'ingenzi tugomba kuzirikana igihe dushaka kuganira ku bibazo nk'ibi kandi tukagira ngo ibyanditswe byera babivuga ihame rya mbere tugomba kwitaho nubwo ari menshi ariko aya niyo nshatse ko tuvugaho nuko ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana niba twifuza ko ibyanditswe byera bitubwira bikaba byose byaranditswe n'Imana ikaba ariyo byandikishije ngo turi igisho turwigare kubivuga ni ngombwa kwiri hame turyemeranyaho ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana ntabwo dukwiye kwemera bimwe ngo ibindi noneho tubihakane kandi byose soko wabyo ari umwe icya kabiri ni ukumenya ko Bibiliya ifite ubutware bwose kandi irihagije ubwayo ibyo nise sola authority ntabwo ari n'abandi barabivuga hari mu rwego rwa kabiri rwa Petero yerekana neza ko Bibiliya ntisobanura uko umuntu yishakira Bibiliya ifite ubutware buruta ubw'abanyabwenge bose bo ku isi buruta ubw'amashuri yose buruta ubwo abahanga Bibiliya nigomba gutanga ibisubizo by'ibazo byose twibwe icya gatatu ibyanditswe byera birisobanura ubwabyo ntabwo Bibiliya ikeneye ko nyongeraho ubucurabwenge filozofiya kugira ngo iyi Bibiliya ibashe gusobanuka ahubwo ibyanditswe byera byose birisobanura Yesu ubwe yageragezaga kugenda asubiza abantu mu bibazo baga bafite kandi agakoresha mu by'ukuri ibyanditswe byera n'aso buryo muri rukari twibutse yaganaga n'abigishwa bajyaga Emmaus Yesu yabasobanura akoresheje ibyanditswe byera kandi bamenya yuko ariwe Mesiya n'ubu rero iyo umuntu yifuza kwemera gukirukira Imana ni ngombwa kugira ngo ibyanditswe byera ubwabyo byivugire ikindi ni ukumenya ko iryamwuka bisobanurwa binyuze kuri mwuka muziranenge w'Imana ntabwo iby'iyobokamana ntabwo ibyamwuka ibya Bibiliya bisobanurwa binyuze mu bwenge mu mashuri no mu bindi ahubwo biyoborwa hakurikije ibyamwuka n'ubundi mwuka muziranenge biyobora abantu icyo gituma Pawulo yandikiye Abakorinto aragira ati nifuje kutazi wanyu nk'intyoza kandi kutababwiriza iby'ubucurabwenge n'ubuhanga ahubwo nifuje kugana ku by'umusaraba wa Kristo hari rakerekana yuko ubwenge bw'abantu ni ubupfu ariko ubwenge bw'Imana buri hagije yamenye rya gatatu nifuza ko tuzitaho cyane igihe tuganira kuri ibi n'izingiro ry'ibyanditswe byera ni Kristo kubw'ibyo ubusobanuro bwose bugomba kwizingira cyangwa se gushingira kuri we icyo nawe twita Christocentrique cyangwa se Christ-centered approach uburyo dusobanura ibyanditswe byera bugomba kuba bushingiye kuri Kristo kuko ibyanditswe byera cyane isezerano rishya ni rya kera nta wundi rivuga ni Kristo kuko niwe jambo wabanye n'Imana wari Imana kandi umwana w'Imana uyu jambo rero ni ugomba kuba igisubizo cy'ibibazo byose dufite ijambo ry'Imana Yesu asengera abigishwa akavuga ati data ubereshe ukuri ijambo ryawe ni ukuri muri 17:17 byerekana neza yuko utabasha gutandukanya ijambo ry'Imana na nyiraryo ariwe Kristo niyo mpamvu rero ari ingenzi cyane kuzirikana aya mahame igihe turimo twiga ibyanditswe byera nubwo abasha kuba ibitabo byinshi birahari nanjye ndabifite ariko tugomba gukoresha ibyanditswe byera mu gihe turimo tureba uburyo umuntu akwiye kubaho imibereho gukirukira Imana kandi iyo mibereho ikaba yubakiye ku gutsindishirizwa n'iyo Mana nyemera mbere yuko dusoza muri uyu mugoroba kora dufite umwanya muremure mbanza rero kuri ijambo riko kibazo cya mbere ese gutsindishizwa byo bivuga iki mu buryo bworoheje nifuje gukoresha igitabo cy'ibyo abadivantiste bo mu wa 7 bizera ipaje 24 ko na mahame shingiro ya Bibiliya neza yenda bamurike bose abadivantiste bo mu wa 7 ariko nta nicyo bitwaye kuko ubusobanuro buri mwangaha ni ubusobanuro nava ngo bwemerwa n'abigishwa babiri batandukanye kuko ntabwo bushingiye ku idini ahubwo bushingiye kuri kwa Bibiliya ubundi iri jambo gutsindishirizwa ni kuri paje 24 ijambo gutsindishirizwa ni ubusobanuro bw'ijambo ry'ikigiriki dikayoma aribyo bivuze ibisabwa n'ubutungane cyangwa se gukiranuka gushyirwa kuri gahunda isabwa n'amategeko kugirwa imwere kubw'umwanzuro w'ubutabera igikorwa cyo gukiranuka hamwe n'ijambo dikayosis risobanura gutsindishirizwa guhabwa umudendezo kwezwa kuburanira guhorera guca urubanza yose akarushaho gutanga ubusobanuro kuri iryo jambo ryo gutsindishirizwa muri rusange ijambo gutsindishirizwa
nuko rikoreshwa mu iyobokamana rivuga igikorwa cy'Imana cyo kugira umunyabyaha wihannye umukiranutsi cyangwa se ikamubara ikamureba nk'umukiranutsi. Noneho gutsindishirizwa ni ikinyuranyo cyo gucirwa iteka. Urabona ko bagarutse mu Roma 5:19 ayamburashatse kuri 40 tuzayigarukaho. Urufatiro rwo guko gutsindishirizwa ntabwo ari ukumvira kwacu ahubwo ni ukwa Kristo. Kuko ukumvira kwacu kuko abahawe ubuntu busesekaye n'Imana yo gukiranuka bazarushaho kwimakana ubugingo n'umwe ariwe Yesu Kristo, kuyumvira kumwe kuzatera kwa benshi baba abakiranutsi. Abaroma 5:18-19. Nanga uzirikane ko turi kugana ku magambo avuga ngo kubaho imibereho yo gukiranukira Imana yubakiye ugutsindishizwa nayo. Aha kumvira abatsindishirijwe n'ubuntu bwayo ibibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubarirwa muri Yesu Kristo. Abaroma 3:24 iradukiza itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze ahubwo kubw'imbabazi zayo ubwo tuza muri Tito 3:5. Aha rero nashatse gukomoza gato kubw'uyu mugoroba ku mibereho yo gutsindishirizwa nubwo nzabigarukaho muri gahunda y'ikigisho cyacu cya kabiri. Binyuze mu gutsindishirizwa kubwo kwizera ndacyasoma cya gitabo paje ikurikiyeho, dufite muri Kristo duhabwa gukiranuka kwe. Turi abere imbere y'Imana kubera Kristo inshungu yacu. Pawulo avuga ko Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Ubwo tusoma urwa kabiri rw'Abakorinto 5:21. Nk'abanyabyaha bihana dushobora kubaho imibereho irangwa n'imbabazi zishyitse kandi zisendereye. Nuko rero twunzwe n'Imana. Iyerekwa rya Zekariya rijyanywe n'umutambyi mukuru Yosuwa ryerekana neza ibyo gutsindishirizwa. Yosuwa igihe yarahagaze imbere ya marayika w'Uwiteka yambaye imyenda y'ibizinga ishushanya ibizinga by'ibyaha. Agihagaze aho Satani amusabira gucirwa iteka. Ibirego bya Satani byari bifite ishingiro. Yosuwa ntiyari akwiriye kubabarira. Nyamara Imana kubw'ubuntu bwayo yacyashye Satani iti mbese uwo si umushimu ukuye mu muriro. Zekariya 3:2. Mbese uyu Yosuwa si inkoramutima yanjye uwo ngomba kurengera ku buryo bw'umwihariko? Umwami ategeka ko ubushwambagara bamumwambura vuba maze aravuga ati dore ngukuyeho gukiranirwa kwawe kandi ndakwambika imyambaro myiza cyane. Zekariya 3:4. Imana yacu yuje urukundo n'impuhwe yirengagiza ibirego bya Satani, itsindishije umunyabyaha wahindaga umushyitsi amwambika ikanzu yo gukiranuka kwe. Reka we muvandimwe unkurikiye turimo muri gahunda yo gutangira isabato ndetse no muri iki cyigisho, nyemera nkubwire yuko muri gahunda ijyanye no gutsindishiriza umuntu, Imana ubwayo niyo ifite ububasha bwo gutsindishiriza umuntu mu buryo bwuzuye, kandi igahamya yuko imibereho ye ari imibereho koko ihesheje Imana icyubahiro. Nyamara rimwe na rimwe ingorane tugira hari igihe tunezezwa no kumva dutsindishirijwe n'abandi batari Imana. Uwo mwashakanye, abana bawe, ababyeyi bawe, inshuti zawe, abo mukorana, abo musengana, abo muturanye, ariko abo ngabo nawe urabizi yuko bazi umugabane muto w'ubuzima bwawe, bazi igice cy'ubuzima bwawe, ntabwo bashobora kuvuga ko bakuzi neza wese. Kandi niyo babigira ntabwo afite ububasha buhagije. Ntabwo umuntu wese yacu urubanza atari mu mwanya yashyizwemo n'ubutabera. Kugira ngo umuntu agire gukiranuka kwemerwa n'Imana, nta muntu wo ku isi n'umwe wamuca urubanza, kuko abantu bo ku isi n'ubundi nabo ni abanyabyaha. Umunyabyaha rero se urubanza rundi yaca undi munyabyaha n'uruhe? Rimwe na rimwe n'abo ducira imanza tubikora mu nyungu zacu, tukabikora muko tuvuga tuti uyu muntu kuko ameze gutya ndabona ameze gutya na gutya. Naba jyewe amataratara nambaye niba ari ayo kumureba neza nkabona yuko wa muntu ari mwiza, ariko niba ari mabi nkabona yuko wa muntu ari mubi. Yenda bamubwiye nabi, yenda yiza nkorera ikintu kimwe cyatumye nimubabarira n'igihe akoze ibyiza sinabibona. Kugira ngo rero ube imibereho ikiranukira Imana, ni ngombwa yuko unamenya ko Imana ubwayo ari igomba kugutsindishiriza. Hari igihe abantu bagufata kuri mubi rwose birashoboka, ushobora kuba uri mubi, ariko hari n'igihe abantu bagufata kuri mwiza utari mwiza, cyangwa bakava kuri mubi utari mubi. Urugero ruroroshye, ntabwo Yesu Kristo abantu bose bamufashe ko ari mwiza, hari abamufashe ko ari mubi nubwo yari mwiza. Ndetse biravuga ngo nubwo yageragejwe uburyo bwose nkatwe
nigeze gukora icyaha na rimwe abahiburayo 4:15 ariko ntabwo abantu bose bemeye ko atakoze icyaha ndetse bamwe bamwisebereze buri umutware w'abadayimoni ubwo ni urugero rw'uburyo abantu bashobora gucira undi urubanza ku musaraba babambwe yitwa ko ari umunyabyaha nibyo koko ari umunyabyaha tuzayibona ariko ntabwo uburyo bamwitagamo umunyabyaha ariko uburyo arimo umunyabyaha ariko nanone hari gihe abantu bitewe n'inyungu bagufiteho bashobora kwita kuri umuntu mwiza ukibwira ko ni Imana ariko ibibona ariko Imana yacu ntabwo irya ruswa Imana yacu ntabwo yibeshya reka rero mubwire wowe turi kumwe mu gihe ngira ngo soze cyigisho cyacu cy'umugoroba bitewe n'igihe dufite bashaka kugira yuko nifuza ko muri weekend magambo tuganira n'ukuganira ku buryo wowe nange dushobora kubaho imibereho yo gukiranukira Imana ariko gukiranukira Imana kukaba kubakiye gushingiye kugutsindishirizwa n'iyo Mana erega iyo ubuzima bwacu burangiye iyo dupfuye birangiye nababandi ntacyo bashaka kukumara ariko ya Mana yo ibasha gutsindisha mu buzima ikakubeshaho ariko no kwiherezo no hirya y'ubu buzima igihe abasinzire bazazuka ikazagwa ingoro nuko Daniyeli ivuga muri Daniyeli 14 muri uyu mugoroba rero reka nshimire Imana yacu itubashishije kugira tubane kuri ijambo ry'Imana kandi nawe ugushimire ni umugabane wa mbere ni intangiriro nibwira ko tuzagira umwanya uhagije mu byigisho bikurikiyeho noneho turebe tubashe gusubiza ibibazo byacu uko bigera ku 10 cyangwa se nawe bikurikirana mbabare ntabwo ari 10 ariko turebe ngo se ni gute umuntu yaba iyo mibereho kandi tuzasanga yuko iyo mibereho gukiranukira Imana nta nubwo izaba ikibazo ku muryango mugari w'abantu abo tubana ahubwo izaba igisubizo ku mpande zose Imana rero igufashe ikugire neza kandi guha umugisha ndabashimiye abo twakomeje kubana Imana ikomeze kubagira neza mu izina rya Yesu urakoze ahari dushobora gusenga Imana reka dusenge urakoze cyane Uwiteka Mwami Imana yacu tugushimiye kuri Imana ikomeye itagereranywa izi byose ishobora byose berose icyarimwe itibeshya kandi y'urukundo ushimwe kandi uhabwa icyubahiro tugushimiye Imana nziza y'ubuzima waduhaye n'amahirwe yoduhaye kugira twongere kugana ku ijambo ryawe tumenye uburyo dukwiriye kubaho tugukiranukira nyamara ntabwo twabyisobanura ntabwo twabyishoboza ariko iyo tukwemereye Mwami Yesu ubasha kubidushoboza nsabye umugisha rero abo twabanye uyu mugoroba nsabye umugisha n'abatabishoboye nsabye umugisha n'abiteguye ko tuzabana bidushoboje uduhire kandi udushoboze kubaho mu buryo buhuje n'ubushake bwawe ko byose tubyatse twizeye mu izina rya Yesu Kristo amen umwigisha wacu warakoze reka dushime Imana yuko yemeye ko muri iki kigoroba twongera gusobanukirwa neza gutsindishirizwa n'ubuntu icyo igisobanuro cyabyo cya nyacyo Imana imuha umugisha kandi tubonye yuko n'ahadasobanutse ejo hazaguma gusobanuka neza Imana ikomeze guhabwa icyubahiro umwigisha wacu n'ubundi dukomeje kuguha karibu rwose kandi tubashimiye umuhate n'uburyo mukoresheje igihe neza kandi mukatugezeho iby'Imana yaringanije muri iki kigoroba bikaba bitugezeho neza Imana ihabwa icyubahiro kandi gushimira umuntu wese wabanye natwe muri iki kigoroba tumurarika kugira ngo n'ejo ntazabure rwose n'ubundi ejo tuzajya turi umugabane utubutse kugira ngo twumve ingingo neza dore ko ari hagakiza kacu gashingiye kandi ikindi kintu twakwiye kumenya iyo iyi ngingo yumviswe nabi bitera urujijo rwinshi aho kugira ngo abantu birate gutsindishwa n'ubuntu nyako kuko twaboneye muri Yesu bakihangira ukundi gukiranuka ariko kutari ko kwa kundi twabonye kutava mu bwenge Imana iri komeze kuduha amahirwe yo kumenya iki dushakaho cya nyacyo kugira ngo tubeho dufite ubwenge kandi ubwenge nta bundi ni ukwisobanukira ndibaza rero nta yindi gahunda ikurikiraho twasoreza ahangaha turareka buri muntu wese kuyo n'ubundi ejo mu gitondo tuzabashe kubana ndumva nabifuriza isabato nziza kugira ngo Uwiteka akomeze kubana natwe kireka wenda nk'indi tangazo ryihutirwa wenda umuyobozi ashobora kuduha ubundi tugasoza
Urakoze numva nta tangazo ridasanzwe rihari kadushimire umwigisha Pasteur Mugabe Jean Paul bemeye ubutumire bwacu kandi tukaba tuzakomeza kubana nawe muri no weekend Imana iduhe umugisha icyo twamenyesha abantu wenda tuzasubiramo nuko ukwezi kwa karindwi muri field yacu bakugize ukwezi kw'ibirundo buri muntu wese akaba asabwa kubizirikana no gukora ikijuru rizamushoboza narondogoye rero nabifuriza kugira isabato nziza no kuruhukira muri Kristo ugira ibihe byiza Theogene na Thomas ibwo badushakira indirimbo idusohora mu rusengero Yeah.